Si ukwirwanaho gusa, ahubwo ni mubohore Kongo. Murirwanaho si kuki? Kongo ko ari iyanyu? Muri Abanyarwanda, ariko Abanyekongo baza kuri iki? Muhaguruke mujye kubohora igihugu. Muri aha ngaha erega muri ngo reka turajya kuri interineti naki ni hari igihugu kiri hariya, abantu bararwana. Niba mushaka mubindegere, muhaguruke mufate imbunda, bariya bariye mubafashe mubohore Kongo. Kongo ni iyanyu, ntabwo ari ntabwo. Amakimbirane hagati yamwe, ngo ese turi Abanyarwanda cyangwa turi Abanyamurenge cyangwa turi Abatutsi? Hari n'umuntu wabintukiye, nashubije arantuka. Amakimbirane hagati yamwe, ngo ese turi Abanyarwanda cyangwa turi Abanyamurenge cyangwa turi Abatutsi? Hari n'umuntu wabintukiye, nashubije arantuka. Sinamushubije, naramize, ndaceceka. Nibagiwe carte yanjye y'ibateme, y'ibatisimu. Iyo mbyibuke mba nayizanye hano. Ni ubuhamya bukomeye kandi ni original. Nabatijwe ku minsi 2 ukwezi kwa kabiri 55 i Baraka. Muri carte yanjye niko bandikaga bose, abakristu bose n'abakatekumene, ubu Bukatolika mbaye mvuga, bashyiragaho izina ryawe rya batisimu n'izina ryawe wavukiyeho mu bwoko bwawe, umuryango wawe wahawe na so cyangwa se na nyogokuru cyangwa se n'uwundi muntu wo mu muryango, nyogosenge, uwo ari we wese. Bagashyiraho amazina ya so na nyoko, barangiza bagashyiraho n'ubwoko bwawe. Ndi Umunyarwanda, biranditse ngo Banyarwanda. Muzabaze Abanyamurenge bose babatijwe mbere y'iyo myaka, inyuma y'iyo myaka, bose banditse ko ari Abanyarwanda, kandi ni ukuri. Donc ndashaka kubavanamo complexe d'infériorité. Nk'uko nahoze numva muvuga ngo iwacu mu murenge, no iwanyu ni Kongo. Kongo ni muyibohora, ibohotse iyi jenoside ya Katumba yamenyekana n'izo y'intuza, kuko ubutegetsi bushyizwe n'abantu bake. Izo jaze nizo zose zahano. Kuki yahano ihanwa? Ni uko twatsinze. Iya hano ni ibihanwa ni uko twatsinze. Ntimugira ngo hari iyo dutsindwa ntabwo bivugwa, ntabwo nta nubwo jenoside biba bivuga. Bata Abapalestine bahora ejo bundi aha nibwo Abafurika y'Epfo bavuga ngo Abapalestine ngo bakora jenoside. Baba batangiye kuhakora jenoside hashize imyaka igeze kuri 40, 50. Buri gihe bakora, ahubwo ntibashira. Ariko kuko nyine aba bakora jenoside aribo batsinze, bakiri ku butegetsi, ntabwo byakwitwa jenoside. N'aha ngaha ntabwo jenoside yajya kwitwa jenoside. Iyo dutsindwa ntabwo yajya kwitwa jenoside kandi bamaze kumara abantu. Biransetse iyo mwiyita Abanyamurenge. Abanyamurenge ni umusozi. Ubwo se ubwo nzita Abanyakagari? Muri Abanyarwanda ariko b'Abanyekongo, nk'uko hari Abanyarwanda muri Murenge, muri iyo plateau yanyu, akabanyarwanda muri Masisi, akabanyarwanda muri Rucuro, akabanyarwanda muri kiriya gice cya Uganda, nabo biyita, sinzi izina bihaye, ngo batitwa Abanyarwanda. Muri Abanyarwanda, mwabyanga mwabereka, muri Abanyarwanda ariko b'Abanyekongo. Kongo ni iyanyu, ntabwo muri numva birirwa bavuga ngo Abanyamurenge, Abanyamurenge. Muri Abanyamurenge ko muri Abanyarwanda, muri Abanyarwanda nkanjye, ariko yewe uri mu Rwanda, mwebwe muri Kongo. Niko byabaye, igice kimwe kirimo. Reka wenda ntaza kuryoherwa n'ibyo ngibyo ndimo mbabwire kugira ngo ngende nkosora utuntu duke twagiye tuba hano ku ntuza. Ariko hari muri Abanyarwanda, mwabyanga mwabereka, muri Abanyarwanda ariko b'Abanyekongo. Kongo ni iyanyu. Ntabwo muri numva birirwa babwira ngo Abanyamurenge, Abanyamurenge, muri Abanyamurenge ko muri Abanyarwanda, muri Abanyarwanda nkanjye, ariko yewe uri mu Rwanda, mwebwe muri Kongo. Niko byabaye, igice kimwe kirimo. Reka wenda ntaza kuryoherwa n'ibyo ngibyo ndimo mbabwire kugira ngo ngende nkosora utuntu duke twagiye tuba hano ku ntuza. Ariko hari n'akandi kantu gatoya wenda abaporofeseri bari aha ngaha, abahanga mwabonye bose ko ari abahanga ni abadogiteri, keretse wa mwana wari uhari niwe batavuze ko ari dogiteri. Oya, nibyo, kandi n'ibyo bavugaga byari byiza. Ariko nagira ngo nk'iki kibazo bavuga ba Bantu ngo n'aba Nilotique cyangwa Hamite n'ibindi bintu ba Bantu ni linguistique. Ni Umudage wavuye iwabo, araza ahera muri za Cameroon, akumva bavuga mutu mutu mutu, ajya muri South Africa, arazamuka agera iwacu, bikagaragenda bigarukira burya Uganda, no muri Kenya aho bigarukira. Ari ukuvuga kuko dufite indimi, ni linguistique, dufite indimi zenda gusa. Ntabwo ari race yo kuvugamo ngo hari umuntu uza ngo afite amaraso amwe n'abandi. No, ni indimi zenda gusa. Wenda ibyo biranashoboka, kuko niba ari indimi zenda gusa, none se we Munyamurenge uvuga iki? Ntuvuga Ikinyarwanda? Ikinyarwanda ni ururimi iki se? Si langue bantu? Ni langue nilotique. Uba muri nilotique ute? Kuko na ibyo bituruka kuri bya binini. Reka tugira n'ingorane. Ubwo batwita Abahamiti, muzi aho bituruka Abahamiti? Bibiliya dore bamusenyera bigisha. Muzi umuntu witwa Nowa? Mujye musoma muri Bibiliya, uzumva aba b'amadini n'abandi b'abarokore n'abandi bakubwira ngo ni abakurambere bacu. Aburahamu abaye umukurambere wawe ryari? Ko umukurambere wawe ariko ko ari Kanyarwanda? Aburahamu ni umukurambere w'Abayahudi n'Abarabu, ni umukurambere w'Abayahudi n'Abarabu. Iwanjye ni Kanyarwanda, ntaho bihuriye. Ariko tuvuge Nowa, n'uwo nguwo yigeze kugira ingorane, sinzi aho yari ari, ubanza yaranyoye akayoga ka divayi, arasinda, araryama, arisinzira. Umwana we w'umuhungu umwe mukuru aje kumureba, abona se ari aho, uko bivuga muri Bibiliya, aramuseka, aseka se kuko yambaye ubusa. Aramuseka, aseka se kuko yambaye ubusa.